Reka regere ni. Rero uri kumva urukundo ngukunda rero, chérie, ariko uzi ko burancaga kugira gusya, uri kumva? Noneho numva byanze, ndi kugutekereza cyane, umva nkahita mvuga ati munari urusorori rwa danger, kugira ndeke kugutekereza cyane. None se iyo wabaye urusorori wumva ko kuntekereza birangiye? Buriya rero uri kumva habaga igihe ngutekereje cyane, nkumva umutima neza neza umvuyemo wambaye ubusa, nkumva birarangiye cyane. Mbese wazajya uraza kundeba? Ahubwo wazaje kunsura. Ihe? Mu rugo. Ryari? Hmm? Ryari? Ahubwo ni wowe wambwira igihe uzahabonera umwanya. Wowe wambwira ati duhurire hehe, nimba ari. None si guhura uzansanga mu rugo yewe. Ah, nibishoboka nzaza. Ndumva nta gisigaye rero twahaguruka tukagenda. Nta kibazo. Nyine sawa rero. Sawa. Mva rero Keza, kiriya gihungu se wari uri kumwe nacyo ni icyahe? Nticyari hirya. Ubu se murajyana ntabwo wumva uri muzima, namba nta soni se uba agufite? Nayo. Reba ukuntu asasa no munsi y'isafuriya. Sha nawe ureye ikigoryi se ubu, mbese ubundi ni uwahehe ngo tuje kumureba? Hari igihe tutanamubonye neza. Ntiwari hirya. Tugende ujye kumutwereka. Murahura se wenda ngo umutwereke ko hari igihe tutamubonye neza? Yambwiye ngo turahura hariya hirya, dutambike tujye kureba. Komera. Nguyu. Harya uyu niwe chéri wa Keza? Maye, ubu se warahisemo koko? Ntawe mubona si mwiza se? Wowe sha, isafuriya ni nziza, ubu se urarebaga, mana yanjye. Ibyo ngibyo reka tugire ko cyagiye utazi. Reka tube twigendeye, mwe muri mu byanyu. Ugende n'ubundi ninde warubaza? Ubundi turabizi ibi. Bye nawe, bye. Ubundi wadusuhuza. Ntabwo atuzi. Uzi umwanya. Icyo ntacyo, reka tuzabigire ejo bundi kabisa. Nta kibazo. Rero nanjye nubwo duhuriye mu nzira, nanjye nari ndimo ngenda, uri kumva, hari abajama nari ngiye kureba, uri kumva, ubwo rero nyine naho icyo gihe tu. Sawa. Nese Keza, kutari guhubira chéri wawe? Uyu ntabwo ari we. Watubwiye ngo ni chéri wawe ra. Reba cyagiye ukuntu baba bari guhobera. None uhise umwanga aka kanya. Ntabwo ari we. Nari nibeshye. Oya, ahubwo Uragiye se? Kamera mungu. Ndakomeye. None None bimeze byose, ibintu bimbayeho, bro. Ibiki? Umva, njyewe uri kumva nyine wa mushiro wanjye. Ndamuzi. Turahuye, noneho duhura ari n'abandi bakobwa, ngo nambaye nabi sha. Nyuma niho kizanye kiri kunyira ngo nanjye mpita nyibwira. Wambaye nabi se? None ntabwo uzahinga? Ndabizi se mwa. Agoma. Ariko mwaruzi ikintu umaze kubona? Abakobwa basigaye badukundira ukuntu twambaye amafaranga. Buriya nkawe wese uri kureba gutya iki gipantaro n'ibigofero, uhuye na chéri, none si ubizi? Bucya bwitwa None ejo. sina. Bucya bwitwa ejo. Kaga business twapanze ngo kameze gute? Ah, nako kari kugenda, ubwo bibaye ngombwa n'ejo twagakora. Ibishoro bigeze he? Ah, bigeze kure, ni nka 99%. Rero urumva, ubwo tuzavugana nyuma, hanyuma ubwo reka nze tube tubiretse. Sawa nyine, gerayo tu. Ariko nyine ugomeza kwihangana. Ah, kwihangana byo nibyo si none mwana, nta kundi kuntu nabikora. Nta kundi. Sawa. Ndeba ukuntu nyoba tudahura.